bitabaye umwana namubyaye inkiga mu mwaka wa gatandatu ngiye kumuka muri secondaire uvuyemo wiga mu gatatu secondaire ni umunyeshuri mwabyaranye cyangwa ni umuntu wo hanze ni umudiregiteri w'ikigo umudiregiteri w'ikigo niwe waguteye inda twaragiye mu cyumba sibyo tugiye mu cyumba arambwira ati garasikuramo ikariso nyikuramo sinari nzi ibyo ari byo nyikuramo niyambura ubusa nzi ko ngiye koga ndi kumwe n'igitsina cy'umuhungu ndangije ubwo yarandongoye sinzi ibyo nahuye nabyo Deep Secret TV amabanga y'urugo n'imyidagaduro uraho neza nari namahoro nari ubwo turi kuganira nande umeze neza se okay nta kibazo nushaka amazi ndiyihore reka twizeye kumeze neza cyane makuru y'ibisi neza nari korona ngo yararangiye ibintu biri kugenda neza abantu bari kugenda ni sawa korona ntabwo yarangiye gute se urajya mu muhanda bakagufata bakavuga ati saa tatu nanda dushaka mu muhanda si korona yaba yarangiye bivuze ko korona itararangira ku ntabwo irarangira harya babizita indaya cyangwa ni indangamirwa ngo turi indaya oya kandi abantu ngo muri indangamirwa oya ni indaya mbese wemera kuri indaya cyangwa ntabwo uri yo njyewe ni indaya ni indaya se gute ndicuruza none se nama nicuruza nkakomera ko nari indaya gutya habura igicuruzwa amakuru y'iminsi rero mbwire mwino minsi bihagaze gute kuri wowe ubuzima bumeze bute na kigenda gute ubuzima bumeze nabi habuze iki nonese iyo ujya ku muhanda bakwirukankana ukavuga ati aya masaha ya n'aya ntabwo uhiga ubu naba ndi indaya gute ushobora kuba utarakoze akazi uko bikwiye ntabwo nagakoze uko bikwiye bivuze ko ariko muri korona ntiwigize usonza muri korona ntabwo nasonza kubera iki kubera nyine nabonaga abantu tuziranye bakaza bakampa icyo kurya abantu muziranye gute se abavandimwe ni abavandimwe ni abashiri abavandimwe bamuje kwiga nanze ko umuntu agira shiri umwe ntabwo wagira shiri umwe bagira abashiri bangahe aba ari bo bose ugufitiye akamaro niwe ufata kuri shiri ugufitiye akamaro wowe ni bangahe bagufitiye akamaro ni batatu bose se ni abashiri ntabwo ari abashiri ariko hari uwo nita sheri umenya ko mburaye cyangwa ntabwire ubwo wita sheri yagukoreye iki wamukoreye iki muri korona yamahiye satana nijoro utabeshye akajya ni ukuri none se ngo beshye kandi ntarabwirirwaga ngo mburare mbwira ku buzima bw'indaya muri korona usibye wowe bagenzi bawe nimba yenda mwarabanaga ubuzima bw'indaya muri korona bwari bumeze gute ubuzima bw'indaya muri korona nta kigenda bwari bumeze gute bwari bumeze nabi barakubitwa ariko nasi hari umuntu wakubiswe batarakubiswe se abantu ntibafite igihe umwe wimbabaza batarakubiswe byari bimeze gute byari bimeze nabi cyane gute se byari bimeze nabi bamwe barakubiswe ukuboko barakubaga ibinyama biragaragara abandi barakubitwa ibibero ungira ngo batwitswe muri korona none se ko numva se tumbwira nkaho nabizi kubera iki se byagenze bite ntabwo ndi kubyuka tujya guhiga ku muhanda bakadufata ese muri korona ntabwo bemeye gusohoka muri korona none wabura ubona ntacyo kujya mu nzu ntusohoka ese wenda wari gusohoka nta muntu uri ku muhanda ugakura hehe umukiriya abagabo baraza batugura muri korona ni ukuri kw'imana baturuka hehe baturuka kandi gahunda yari nimba bavuze ngo gahunda ni goma mu rugo saa tatu mu kadomo buri wese aba yageze mu rugo wowe ndaya uragera mu rugo ejo mu gitondo uzarya iki uguma ku muhanda ugategereza uza kandi araza kubera ati tonoye igihumbi akayaguha ejo ukazabona icyo urya wavaga ku muhanda asa ngahe
nkanje navaga ku muhanda saa 3 n'igice mbonye numa n'igihumbi ejo umwana wanjye akazari cyane ntabwo ndi kubyumva gute se gahunda ari guma mu rugo abantu bose bari guma bari mu rugo wowe ubwawe wajyaga ku muhanda wumva ufite ikise ye kuzabona umukiriya nka ngiye navaga mu rugo nka sambire ngiye ku muhanda mvuga ngo saa 3 n'igice cyangwa saa 3 ndabona umugabo umana igihumbi ejo nzagabura umwana wanjye akarya none se nzaguma mu rugo saa 3 n'igice mu gitondo umwana wanjye nambaza igikoma nzagikura nambaza indani nzarikura he nagiye ku muhanda ariko akiyo ndi ntari kumva neza cyane abantu bicuruza bavuga ko ari abantu bakora amafaranga menshi ku munsi yahe dukuye he mudukubita amaboko mukabaga ibibona mukabitukuza kandi sa neza mara ntaro nta nkovu ufite mfite bagenzi banje bakomeretse gutese umwe ibibero barabihwanyije baramukubitukanyira ngo yarahiye arimo arivuze inkovu undi kuboko bakugeze gutyo gusa urumva najya mu nzu gute oya mufite mitwa gara ndagira ngo tuganire muri corona yenda ingendo zaravuguruwe nago zaravuguruwe zaravuguruwe zarakingutse abantu bari kugenda abantu barakinguye abamotari barakora abandi barakora ariko numva abantu bicuruza bakora akazi k'uburayi numva ko twakoreye ihohoterwa rikabije gute rero tukajya ku muhanda inkera gutabara zikadufata utemewe ntago byemeye kujya ku muhanda bavuga ko isaha yo kujya ku muhanda ari isaha ya saa 3 sibyo kuva ku muhanda bavuga ko ari isaha ya saa 3 sibyo twabaga turi ku muhanda saa 2 n'igice hafi za 2 nyera gutabaritse katuvazaga dukubita zikatubaga amaboko abandi bakababaga ibibero amaguru bakayakubita none se ubwo urumva oya narababaye twarababaye cyane bivugwa n'iki n'inyera gutabara twababajwe n'inyera gutabara zuzaga dukubita zikaduhiha amaboko kwangira ngo ibisebe bikaza kuboko kungana gutyo nubwo ngiye ntafite ukuboko kungana gutyo ariko bagenzi banjye dukorana akazi kamwe barababaye na n'ubu bakirega gusa ubwo urumva twabahugura ese ubwo bakubitaga iki inkoni ingufuri z'igare inkoni hari umukuru wabo wakuriye afite ingufuri y'igare sibyo akaza yabona inda mu muhanda yiboneye wenda nk'umugabo umubwiye ati ndaguha icyatanu turararana akaza akakubita ingufuri y'igare igasatura umubiri hano kazana uruguma ntihari inda hano epfo mugenzi wacu ufite mwimbabazi yarakize se ntago arakira n'ubu rusebe rurashinyitse arahari arakira se gute nta mitwe arahari byagenze bite iyo story yagenze gute iyo sitari ukuntu yagenze iyo nda yagiye ku muhanda ijya ku muhanda saa 2 n'igice kandi bavuga ngo mu muhanda ni ugutaha saa 3 sibyo ahantu hose iyo nda yigira ku muhanda yibonera umugabo imugurira byeri irinywera bavuga ngo saa 3 baraba batashye sibyo iyo nda irangije mu gutaha n'uwo mugabo yabonye bataha saa 3 n'iminota 10 bageze haruguru hano mu gakorodori iyo nda barayifata bayifata tese murafata umugabo wanjye turi kumwe ati nibishoboka ati mwavuze ko gutaha ari saa 2 ariyo ndaye ati none saa 3 zirageze twarengera ati nta kibazo ati nago ntarengere nago nabona icyo nkunyo sibyo iyo ndaya baratere bageze hano ruguru barayikubita inyera gutabara bayikumita umukoba w'igare ingufuri y'igare ya ndaya barayikubise guhera hano kugeza aha n'ibisebe gusa ukuboko kuragera sibyo ubwo ngubwo iyo ndaya yarabyihoreye ikajya igenderega kuri ribu bucya bagenda none iyo ndaya yongeye isubiranye none ikibazo cyayo ntiturayimenya neza kuki bafata umuntu bakamukubita arimo yihigira icyarya nta ingamusi y'urugo ntahasoroma kuki bafata indaya bakazikubita ukuboko bakaguca inyama zikagaragara izindi bakazikubita ibibero bakabishwanyaguza nicyo mvuga ok yenda turaza kubigeraho nta kibazo ndabikubwira ku yindi ngingo bigende bite ku izo ndaya mu ino minsi urabona tunyuranye kwirinda ariko twirinda bari kubashinja yuko mushobora kuba muri kwanduza ngo
ngo musambara n'abashoferi iki niki bigende gute abashoferi nibo badusanga mu ngo zacu dutumbitseho sibyo nimba tuzicumbitseho nimba nubwo tutabona yo kwishyura inzu uyu munsi ejo bazaza bayadu gute batwirukana abashoferi kandi batwishyurira inzu twabuza tujya twajya guhiga mu muhanda saa 12:00 bakadufata bakadukubita imibiri bakayihiha ni gute batubuza kujya guhiga mese icyo ashaka kubazanikira nda bareke musambane n'abashoferi babanduze corona oya bigende bitere bigende bite nimba bumva batakwiye kujya tudakwiye mu muhanda ngo tujye gusambana n'abashoferi batwanduze corona nibaduhe ifashanyo nashaka imfasha imeze iti y'amafaranga cyangwa y'uburyo kimwe aba mu muhanda oya nta mafaranga dushaka ngo ntanda yiva mu buraya ntanda yiva mu buraya pe turabizi babahaye n'imfashanyo ntimwabigumamo ntabwo twabigumamo baduhaye ifashanyo twareba ikintu dukora kitubuza kujya mu muhanda nawe wakora iki nkanjye nkanjye njyewe ikintu nakora bampaye ifashanyo njyewe narabyaye mfite umwana umwe bampaye ifashanyo nareba ikintu nkora kimbuza kujya mu burayi nkajya no mu rwabayanga nkafata n'izo nyanya nkazicuruza nkajya nkuraho yo kurya ariko sinjye mu maraya gutega ngo bongere bafate ayo ndashaka umbwire indaya bari kuzishinja ko muri corona ari imwe muri no kuyikwirakwiza mu gihugu cyacu mu gihe cya corona n'ubiracyarimo yenda n'ubwimbye ingendo zarafunguwe hari umuntu ushaka kuvuga ati njyewe nari umushoferi ariko n'ubundi runaka yari umusheri wanjye rekaje kumureba ubundi muri corona abasheri cyangwa se abakire wagize bakoraga iki niba ari uzi icyo bakora abakire nagize muri corona bara abagabo bavuga ati ufite icyo kurya ati ntacyo ufite bakanzanira ibiro bitanu by'umuceri ibiro bitatu by'isukari ibiro bitanu by'akawunga amafaranga y'imboga nkashyiraho mu nzu bavuga ati nta kibazo ufite bakicamagira bakagenda ariko basigiye umuceri akawunga isukari ibirayi iki nkeneye cyose bakakinjira mu nzu iwanjye ari kintu bajya bavuga ati kubera iki tudakora amaboko mu mufuka ngo indaya zihoza amaboko mu mufuka icyo kintu si cyo nicyo ndacyemera nicyo muhoza amaboko mu mufuka mwahinga muba mushaka ikintu kigezweho njyewe rero muri corona nafashe 5,000 nabonye sibyo ngura igitebo cy'inyanya cy'icyatanu sibyo ngura n'intuze n'ibiro 15 by'ibirayi biguze n'umuntu nyine ubibunze ndabigura ngura n'ibiro bino by'isukari narabicuruje narahombye ndavuga ati umwana wanjye ntagiye kwicwa n'inzara ngabure ifu y'igikoma ngabure iroho y'isukari kandi n'inyango uje mu gitondo asambwire ati njyewe mama ndashaka irindazi ndibura ndashaka iyindi bura ndabikora birana ntiyandarekera ase je turi kugana ku buzima bw'abakobwa bicuru cyangwa se n'abagore n'abagore n'abakobwa n'abagore n'abakobwa bose harimo n'abakobwa mu ndaya harimo n'abakobwa batarabyara ngiye kubera ndi umugore narabyaye nisho ushaka tugana mu buzima bw'icyo gihe nari uburyo byari bimeze icyo gihe kuri wowe abakiriya warababuze warababonye bamwe bati banza rimwe mwongere wa mubare w'abantu bari kwandura coronavirus bihagaze bite mbwire mu gihe cya corona rero njyewe ikintu navuga njyewe mu gihe cya corona nabakire nabonaga mu gihe cya corona njyewe mfite umwana w'umukobwa w'imyaka 6 mfite 23 njyewe umwana wanjye ntabwo yari kubyuka ngambwira ati mama nkeneye irindazi nkeneye igikoma ngo mubwire ati ntacyo ufite nje nubwo yabayo insenyi sana yakorera umwana wanjye ejo akaramuka ntabwo umwana wanjye yabyuka mbazirindazi ngo nzamubwire ati ntabwo ufite kandi ndi nyina naramubyaye nakwemera nawe insenyi sana yakorera umwana wanjye ejo nkazamubura n'irindazi n'ufite igikoma kakira
kubwire gwashaka kabwire ariko nakoreye nayirinda cyangwa igikoma. Okay, ubuzima busubiye mu cyangwa yenda nko mu buzima. Ubuzima busubiye mu buzima bundi. Abayeho gahunda yo kugira yo gufungura ingendo. Kigali barazifunguye kuza Butare. Hehe barazifunguye kuza Butare. Hawe. Byagenze bitabakiri aba. Harabonetse noneho nubwo ari bakeya bimeze bite. Nubwo ari bakeya bakiri banabonetse. Hakaza umwe akambwira ati ndaguhita ibihumbi. Sibyo? Aka nkavuga ati nubundi ku mutima ati nubundi ndacanga ejo umwana wanjye azambye nkambaza mutima mama impigikoma mutima mama irindaza nkanga kuyareka nkayakorera umwana wanjye ejo nimba ari icyo gihumbi ampaye nkavuga ati mu gihumbi ndagura isukari y'irobo 25 nguremo irindaza igijana nguremo n'umuceri n'imboga arye umwana nezererwa. Nuko abigenje nuko nabigenje ukumva amaherezo yaba yahe urumva iki ni ikintu nicyo zikavuga ko tutazi igihe kizarangirira byagenda bitarangiye urumva byagenda bitarangiye rero kereka mbonye nk'umuntu wenda ufasha tuvuga ati ngenda gufashije ibi nibi uburayi ubuvemo sibyo tuburayi ubuvemo ngo ufashanye ne nge nabivamo ariko nge hari ikintu ntanya numva ibyo ngo buraya ngo wabuvamo wabwinjiyemo ubwinjijwemo nande ntawe nese nimba nta muntu wabukunjijemo kuki utabuvamo nta muntu ubukuvanyemo nta namuvamo ariko mbonye nk'umuntu w'ushuti yanjye ukambwira ati mfite amafaranga n'aya icara hure bityo ukora ariko usibe kujya mu buraya reka tujye kuri igiteraturo cyabimuteye niki cyabiguteye kwa kujya mu buraya kuko buriya abantu bari kutureba ashobora bati nibura ni iki twakora kugira ngo umuntu tumuvane mu buraya ni iki twamufasha yinjiye mu buraya gute byagenze bite uko dukurikije no buryo yinjiyemo ashobora kuba yabuvamo ni iki cyakunjije mu buraya ushobora kuvuga ati noneho nayo yabuvamo ngiye ikintu cyanyinjije mu buraya nabyaye ndi ipfubyi nta mama ngira nta data ngira nza mu buraya nzanywe na bagenzi banjye nk'uko nawe bagenzi bawe bakuvuga ati ngo nuko akazi kanaka naraje ndagakora sibyo ndagakora bakajya bampa igihumbi bampa 500 bampa ibyo kurya nkabona ndariye ariko njye mbonye umuntu uvuga ati njyewe nguhaya naya fata igishoro cy'inyanya cyangwa ufate iki cy'ibijumba ukora uve mu mwuga w'uburaya njye nabuvamo. Ako maze mu gihe kingana iki? Imyaka ibiri. Imyaka ibiri. Umwana niho wamubyariye se? Umwana ntabwo namubyaye ndi mu buraya. Neza kuko utabanye na se. Umwana namubyaye nkiga mu mwaka wa gatandatu. Ngiye kumuka muri secondaire. Wavuyemo wiga mu wa gatatu secondaire. Ni umunyeshuri mwabyaranye cyangwa ni umuntu wo hanze? Ni umudiregiteri w'ikigo. Umudiregiteri w'ikigo? Niba guteye inda kuki atagufashije yarafashije kubera iki noneho waje muri uyu mwuga kandi ari direkiteri wagufashije yarafashije mu kumfasha kwe kugira ngo birangire byatewe na basaza banjye babonye n'uwite basaza banjye bakavuga ati mu gihe utanyeretse umuntu waguteye inda ntabwo utaha muri uru rugo uzajya n'umusanga wagiye bantegeraga moto iva ahantu nka ikagera ahantu kure bakampa 5 byo kugaruka no kugenda n'icyo kurya bakimaye uko mwe ataho kunyanga gume mu buroko murekura zagufasha bari bamufunze bamufungiye iki bamufunze yuko yanteye ndafite imyaka 16 ari ufite 16 directeur w'ikigo muri secondaire hanyuma baje kumurekura gute ntago arekuye numara cyarimo hanyuma se gahunda baramukatiye byagenze bi ntago mbizi ngiye nagendaga na moto nkagaruka n'indi nanariye nkagara kuri gereza nkababwira ati nimufungire umugabo ngiye niyafashe ku ngufu nta kintu yanyimaga n'umugabo wanjye nimumurekure bakanga kumurekura kubera n'abasaza banjye bagenda nyine kutwo bakanga kumurekura biga gurara mu kigo nigaga ikintu n'ikigoroba nkataha mu rugo kwa mama hasubirayo gutya wiga gutaha nigaga nta gicano n'ikigoroba direkitera gutereye hanyuma direkitera uburyo ki bamufunze nkawe urumva uri mama w'umwana ariko papa w'umwana arafunze
bimeze bite uburyo dereje tare bamufunze njewe na nigishagwa na muramukanze wanje ukwadata wacu njye nagiye ku ishuri nyuma y'icyumweru basanga ndatwite uwo muramukazi wanjye kwa data wacu akambwira ati garase bite bimeze gute ko mbona utameze neza ati njyewe ndumva ntameze neza ariko yaje kubitahura ko ntwite urabona ku kigo cyacu twari dufite icyumba cy'abakobwa wajya mu mihango ntutahe mu rugo bigasaba ngombwa ko wakora urufunguzo bishinzwe ukajya mu cyumba ukoga guhindura ikariso ubundi ukanga umuke gukongerwa ataha noneho njye naragiye ngiye koga muri icyo cyumba arampamagara ati garasi ndagushaka ntutahe saa kumi n'imwe uze nkubwire mu cyumba twaragiye mu cyumba sibyo tugiye mu cyumba arambwira ati garasi kuramo ikariso nyikuramo sinari nzi ibyo ari byo nyikuramo niyambura ubusa nzi ko ngiye koga ndi kumwe n'igitsina cy'umuhungu ndangije ubwo yarandongoye sinzi ibyo nahuye nabyo ngeze mu rugo mbere yo kwinjira mu nzu muri salon ndaturika ndarira mama ati bimeze gute ati na nge bimeze neza ati ariko nahuye n'umuntu sibyo ari mama bimbwiye ati nahuye n'umuntu njyewe sinzi ibyo twakoranye dore iby'amahe n'ibi mbyereka mama yaramahe iduzani ry'amakariso yuzuye amakariso ndayemera ariko mu kugera mu rugo ntake mu kwinjira muri salon nararize mama ati bimeze gute ati njyewe nta kibazo mfite ati ibyambayeho ntibisanga ninjira mu nzu mama arabyora buracya mu gitondo nsubira ku ishuri noneho muramukazi wanjye wo kwa data wacu niwe yavuze ati ibi ntabyo tubishyira ahabona tubishyize ahabona njya ku ishuri mu gitondo ngiye ku ishuri bantu mu mubyeyi nanga kumujyana bantu mu mubyeyi nkagenda nkarara muri ninde yamugutumye mama wanjye umubyeyi ninde yamugutumye umubyeyi ninde yamugutumye ni umwarimu wanyigishaga noneho amaze kumuntu banyirukanye ku ishuri nanga gutanga mbibwire mama bukeye bwaho ngiye ku ishuri ntashye noneho bantumye mama ndagenda nicara muri pinusi mama nanga kumubwira nanze kumubwira ubwo ngubwo bigera saa kumi n'imwe abanyeshuri batashye nanjye ndataha buracye nsubira ku ishuri bantu mu mubyeyi noneho ndamujyana abasaza banjye nibo bakurikiranye icyo kibazo umuderegiteri yanteye inda bahise bamufunze musaza we wa deregiteri akajyamo bitanu kugenda no kugaruka byari 2500 navaga ahantu bita mu ijoro ry'ikibeho ku ishuri cyangwa wajyaga kureba navaga ku ishuri njya ahantu hatari ku ishuri kuri gereza ngiye gufunguza uwo mugabo nk'uko wazi uko avuga ati njyewe ndi musaza w'uyu muhungu musaza wanjye nyine wowe tuva indimu akanjyana akambwira ati iki kigabo kuki guterera bite na bite njye simenya ibyo ari byo ubwo ngubwo rero naragenda aho kugenda kubibwira ababyeyi nkajya kuguma mu ishyamba amasaha yagerageje gutanga byihorera bukeye bwabo bakambwira ati nkawe ukaza ukavuga ati bite kutagenda gufunguza umugabo wawe waguteye inda bakampa 5 3 byo kugaruka na 2 byo kurya nkajyana nkaryama kuri geze nkavuga ati nimufungure umugabo ntabwo yafashe ku ngufu aribo banyuhije nkabikora bikanga bigafusa nano baracyafunga ninde ubangamira gahunda zo kumufungura ni musaza wanjye kubera ko yanteye inda nkiri umwana none se musaza wawe ubuzima urimo arabuze ntabwo azi kubeshya utamubwira ukuri se ngo nibura abe yafunguza umugabo wawe aza gufashe mwubake mugire gute ubusa namubwiza ukuri kandi n'ubundi babizi wanteye ndabizi abo bavukana bampita ikeye kugenda no kugaruka kuri moto 500 n'icyo kurya namubwiza ukuri gute kandi byaranze none se ujya ujya gusura umugabo njya kumusura muganira iki ndagira ngo mbwire mu biganiro mugirane nibanda kuki twibanda kumbwira ati naramufungishije kandi twarabyaranye umwana ari aho kandi atarafashe inkongofu nkamubwira ati nanjye sinjye ni basaza banjye babikurikirana ati nanjye nari nze mva mu rugo kwa mama kubera wowe yenda mu bintu bijyanye no gusura uwo
umushiri wawe reka mwite umushiri kuko mwarabyaranye kandi mwari mwabyumvikanye direkiteri ubundi mujya kubikorera kwijeje iki tujya kubikora ikintu yanyijeje njyewe abantu b'abakobwa ku ishuri twari dufite icyumba iyo umukobwa agiye mu mihango atataha ngo agiye mu rugo ngo ahindure imyenda yongera agaruke twari dufite icyumba habamo amakariso na kotegisi wajya mu mihango ukavuga ngo hari umuntu ushinzwe urufunguzo ukajya koga ugahindura ikariso yawe ukayihasiga ukambara indi ukaza kwitora yumva niho twabonanye bivuze ko direkiteri yakurongoye uri mu mihango yandongoye wenda nk'uyu munsi nayivuyemo mbona bitaza ariko akitaho mu buryo cyo cyumva niba yabikoreye hanyuma ubuyobozi bw'ikigo n'iki bwakoze ubuyobozi bw'ikigo ikintu byakoze hari umutatine w'umukobwa ufite umugabo we wo mu muryango wacu yaravuze ati ibi ntibishoboka ni ukuzana ababyeyi banjye ku ishuri bakavuga ikibazo nahuye nacyo nyuma bantumye umubyeyi hari saa tatu barambwira ati tugutumye umubyeyi muzane uvuge umuntu yaguhohoteye bantumaga umubyeyi nkagenda nkaryama mu ishyamba isaha z'abandi bataha nanjye nkataha simbivuga nyuma yaho niho naje kubivuga mbibwira mama wanjye ndamubwira ati mama wanjye kubera mama wanjye yari yabonye nta nduzaniye amakariso mama wanjye arambwira ati wagihuye n'ikintu kibazo mama wanjye ndabimuhisha naje gufatwa na musaza wanjye arambwira ati ibi ntibishoboka ati ntabwo bikunda vuga umuntu yakugiriye ingaruka byarangiye muvuze tujya badushyira mu modoka turagenda tugiye tugeze kwa muganga ngo bagiye kudupima sida n'inda musaza uwo wayinteye diregiteri baramubura bamubuze barapima basanga nta sida afite ndatwite barabyihorera nyine barigendera ariko baje kumufata nyuma arafungwa afungirwa ahantu bita ikibeho ariko n'ubu nayo afungiye he ikibeho afungiye ikibeho ni muri gereza ni muri gereza hari ikibeho haba gereza hanyuma ndumva ni ubuhamya bukomeye ndumva watumye mva muri modike twari tugiye kuganira ariko ubwo buhamya ntabwo ndi buze kubuca ku ruhande ababyeyi ukimara kubabwira ko waguteye inda mwumvikanye kandi atagufashe ku ngufu babyakiriye gute babyakiriye nabi bibabijemo umusaza wanjye musaza wanjye aravuga ati ntago bishoboka nimba utemeye kuvuga waguteye inda comu kugende natwe tuzasigara umusaza wawe afite ubuhe bubasha bwatuma atemera ubwumvikane bw'umuryango wawe n'ubw'umuryango waguteye inda impamvu musaza wanjye afite ububasha bwo kumvikana n'uwo wanteye inda abo bavukana n'uwo wanteye inda barafataga bakamuha amafaranga bakashuka bakambwira ati ugende kuri gereza uharare uharyame paka bamufunguye nkagenda mu gitondo nkahirirwa nkatasa 11 bakavuga ati turamufungura turaje mu gitondo nkongera nkasubiramo ati nimufungure umugabo ntiyafashe ku ngufu nkarya nkagenda mu gitondo saa 2 nkatasa 11 ariko batamufunguye bakambeshya ngo mu gitondo araza ntaje nahava musaza wanjye nawe akasubira muri iryo joro ngo yafashe ku ngufu nyiri umwana mbura uko mbigenza rero ndarekera ese diregiteri yigeze yemera ko yaguteye inda kandi yemera kugutunga yarabyemeye yemeraga kugutunga yarabyemeye ko yanteye inda agomba kumufasha ndi iwacu akarera umwana wiwe ariko umusaza wanjye ntabyemere akavuga ati mutware umufashe ari iwawe mubana cyangwa nimba bidahise mufungwe burundu bahitamo kumufungisha burundu baramukatiye se baramukatiye ese yigeze haba urubanza urubanza rwarabaye bigenda bite urubanza rwarabaye rumaze kuba abasaza be na bashiki be bakajya banyiherana njyewe bakambwira ati wowe yaguteye inda uzamubyara akana tuzajya tugufasha ibintu ibi bakamubura kimwe cyose simbura isabune simbura amavuta ariko umusaza wanjye akaba ariwe abyirukamo birangiye rero mbonye batamufunguye mpita nigendera ni ukuvuga ngo wabonye batamufunguye nubwo wavuye iwanyu uhita winjira mu burayi mpita ninjira mu mwuga w'uburayi wawutangiriye he nawutangiriye nawe ibutare wawutangiriye ibutare ndagira ngo utubwire
ku munsi wa mbere uvuye mu rugo ufite ibibazo banze kugufungurira umugabo usize umwana ujije mu bintu by'uburaya icyo kintu kinjamo bwa mbere byari bimeze gute sha byari bimeze neza bari bimpa bari bamara yabagabo kumuswa duheshusho ku munsi wa mbere byari bimeze gute ku munsi wa mbere uvuye mu rugo iwanyu urajeze mu mujyi wa Butare byari bimeze gute ku munsi wa mbere sha byari bimeze neza pe narakoze ndaruha Nakoze nawe ku munsi wa mbere wakoreye nkangahe 20 ntago icyo kintu cyakugarukagamo cyuko usize umwana mu rugo ufite n'umugabo ufunzwe byarangarukaga wabyakira gute nafataga veni nkoreye nkafata icumi nkaryohereza umwana wanjye nkavuga ati umwana wanjye abone n'ifu y'igikoma abone n'agasukari nanjye ayasigaye nkayarya niko nabigenza uyu mwuga waje ku gusa nkaho umenyera gute wabyakiri kuko buriya hari ukuntu umuntu akora ikintu ariko atagikunze hari n'ukuntu umuntu akora ikintu nawe akaza kugikunda akanakimenyera waje kumugira uyu mwuga gute uyu mwuga kuntu naje banjye sibyo bakambwira ati bakavugana bakavuga ati nkuzana umwuga mu mukono na guhaya nayo bakayama bavuga ati n'ubundi rekanyakorere nasize umwana ejo nimbona icumi mwohereza bitanu nanjye ngi bitanu nawe umenyereye ari bagenzi bamwunzanyemo hari ubuzima bwo bw'abakobwa bicuruza n'abagore ku muhanda ukigera ku muhanda ni icyo wasanze cyagutunguye urumva ari ukiva mu cyaro cyangwa se mu mujyi yenda simbizi ukigera mu mujyi ni ubwa mbere uje mu mwuga w'uburaya wo kwicuruza ni iki kintu cyagutunguye ubwa mbere kihagera ikintu cyantunguye ni uko nasanze bagenzi banjye bavuga ati nutaduhaye ifege turagukata nkababwira ati se mwaretse ko nyashaka nkayaba nkabona baranditse nagera ku bandi bakambwira ati se ufite ayifege nkavuga ati nari bifite ay'akantu dusangira ngo ntitugasangire nkakagura tugasangira nkabona uko nihigira nkavuga ati nintakabagurira nijoro ntago mbona igihumbi cyo kuzarya ejo nkakabagurira tukagasangira ubundi bakandeka nkigira hari uburyo iyo umuntu ageze muri ahantu hashyashya bamwita amazina aho ukigera muri uwo mwuga ukigera ku muhanda bakwisenga banyuse mu ndede ubwo byari biturutse he nuko bakubonaga cyangwa nuko nuko bambonaga hanyuma wambwira ko umaze imyaka ibiri muri uyu mwuga nimba nibuka neza ni iki wishimiramo ikintu nishimiramo muri iyi myaka ibiri maze mu mwuga w'uburayi ni uko nakoreraga bitatu nkavuga ati ejo nzarya igihumbi umwana wanjye muhe bibiri by'ifu y'igikoma nta kindi niki wicuzamo ikintu nicuzamo bagenzi banjye barambwira ati udakuye sida mu buraya akuramo izindi ndwara nkababwira ati ngewe nkoresha agakingirizo ubwo nyine uzanyanduza ntacyo nzemera nyifata kugeza kuri uyu munsi n'icyo wicuzamo nyine urumva hari inama bakugira ko gato utavanyemo sida avanamo ibindi byose zambura ubu niki wowe imyaka iri umaze mu burayi n'icyo wicuzamo ikintu nicuzamo mu myaka ibiri mvanyemo mu buraya nta sida nkuyemo nta namburugu nta n'imitezo ikintu nicuzamo mbonye nk'amafaranga wenda nkambona nkuyama nkavuga ati mbonye n'ibihumbi wenda senkana navuga ati ngiye no mu isoko ndanguye utunyanya udutunguru ibiki ndacuruze mbonye hawe kujya niho nava mu buraya ufite icyizere yuko umugabo washobora kuzafungurwa yenda akagufasha ukagira ikintu ukora ukabona n'umugabo yenda uzakubwira ati madamu sheri wanjye icyo cyizere cyo kigira icyo cyizere ndakigira iyo ugiye gukora imibonano mpuzabitsina hari santimu ujya ugira ukavuga ati uyu mugabo ndumva mwishimiye nshatse namuhera aho ngaho nta n'amafaranga mpaye ngewe umugabo dukoranye mu buraya akampunga akampa amafaranga yampa igihumbi yampa 500 mba numva nta santimu amufite nta muntu n'umwe ujya ugira santimu nawe tuguze ukambwira ati ndaguha icyatanu cyangwa bibiri cyangwa bitatu cyangwa bitanu nta santimu nkugirira weruka kugira santimu ryari ugiye gukora imibonano mpuzabitsina ngiye gukorana mu mibonano mpuzabitsina mperuka kugira santima ndi kumwe n'umugabo umwe yari umushoferi arambwira ati
garasi sumbe ko twa garasi ati ikintu giye kugukorera si tuguze umuhaye tutaguze nange ntacyo nguhaye nawe ntacyo nyatse ndashaka kugukura muri ubu buzima umugabo yarambwiye ati ndaguha 60,000 ati urebe ikintu ukora uve muri uyu mwuga w'uburayi ndanje ndamubwira ati sensa kuri ati nubwo wacuze umufuka wa makara ati uyu mwuga w'uburayi wayavamo wabuvamo nicyo gihe uheruka kuvuga ati nibura ndabyishimiye ngaratuye gusa nkaberekeza ku musozo w'ikiganiro turi kugirana ariko hari urubyiruko ruri hanze ahangaha cyane cyane abakobwa abakobwa ashaka kuvuga bati hari umwuga natwe dushaka gushokamo witwa kwicuruza kuko harimo abagabo bafite amafaranga bafite amayetaje bashaka ko hari ibintu byinshi bagezeho natwe tubayobotse bakadufasha icyo twakunguka abo bakobwa n'iyihe nama wagira abo bakobwa inama nabagira nta kintu bakunguka igira inama bagira nk'abo bakobwa wabagira urumva hari urubyiruko rwenda mushobora kuba muri mu myaka imwe cyangwa se wenda bari mu myaka yo hasi nk'iyawe nk'uburyo wabitangiye n'iyihe nama wagira urwo rubyiruko rwumva ko mu buraya nubwo batanga amafaranga menshi ariko byanze bikunze harimo akantu kameze ukuntu igira inama bagira njyewe inama nabwira abo bakobwa nababwira ntibajye muri uwo mwuga w'uburaya kubera iki kubera umwuga w'uburaya nta cyiza cyabo ni ugukuramo sida indwara zitandukanye zamburwa imitezi nta kintu na kimwe uburaya cyabungura reka tugushimire ku kiganiro cyiza tugiranye kandi twizere ko n'ikindi gihe tuzagushaka tuzakubona nta kibazo urakoze cyane gira ikintu bwira abantu badukurikiye ikintu nabwira abantu badukurikiye ni ukugira ngo badufashe tukava mu mwuga w'uburaya kuko nta cyiza cyayo ariko nizere ko ujya usenga njya asenga nari usengera muri Hedine ADPR usengera muri ADPR ujya ujyayo njya njyayo urakoze cyane urakoze Imana iguhe umugisha na nzi ko bavuga ngo amen amen si amen bavuga urakoze cyane Imana iguhe umugisha nawe amena cyane amena amen urakoze cyane grace wa Deep Secret TV Mabanga y'urugo n'imyidagaduro.